Byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kubogaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita imuhumuro na bumanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa, iyi nkuru ntigucike. Neno ukomanga. Ni mucuti wawe Mudaraza Fabian. Ihangane ndaje gukingurire. Eka mavunane we. Ayayaya. Karibu Mudara. Sare. Waramutse Fabian. Waramutse. Mbabarire ndakuzindukiye. Ewe. Ahubwo se ni amahoro kubundi nakumenyera iwanjye muri aya masaha ya mu gitondo Mudara. Wazindutse cyane rwose. Nta mahoro ntayo. Umugore yandaje ku nkeke. Ngo arashaka ikize kandi. Fabian. Kuva ejo yakurikira cya kiganiro ejo twagiranye jye nawe. Nta mahoro nigeze ngira. Atikize ko naraye mvuye iwawe mbona asa naho yacururutse. Reka da. Kugira ngo ze nasinziriye. Amarenga. Ngo nimba hore nzira karenganira ngo naho ubundi ntirirema. Ko numva utorohewe. Ndakubwira ngo ndi mu mayira abiri. Ndabuze icyo nkora n'icyo ndeka. Mudaraza rero. Ndagusabye gusa. Urumva? Mu byemezo ufata icyo kumwirukana ntikikuzemo. Uranyumva? Icyo gitekerezo rwose ntikikuzemo. Ko amaze kuntera icyo niki ku buryo nabyo bishoboka. Oya Mudara. Oya. Uzi gufungwa ariko ntubone umuntu kwitaho. Ibyo gufungwa subizanye ute kandi? Ngo mbizanye nte? Wese urabona iki kibazo cya Batamuriza ndetse n'ibindi byose batugerekaho bizatugwa amahoro Mudara. Uzafungwa wenyine Fabian. Reka. Numva ibintu nyifuriza koko. Ntabwo ari ukukwifuriza Mudara. None niki? Nuko ibintu mbona bigenda bigana hatari heza. Uranyumva? Wenda ibindi tuzanyereza turebe ko twabicika, ariko se cya Batamuriza buriya. Ahubwo hari ikindi nibagiwe kukubwira. Ni iki? Fidusi yambwiye ibintu ku buryo nawe numva ntamushira amakenga. Yakubwiye iki? Afite amakuru yose kuri ya mayeri twagiye dukoresha, ku buryo nkeka ko akorana na Zirangirwa rubyiruko. Mudara. Rwose. Ko cyaba ari ikibazo? Ariko urabizi? Reka tujyane iwawe mvugane nawe ndamenya aho akura ariya makuru yose. Uramukura hese ko yazindutse agenda ngo ibyumvise ntagomba kubyihanganira. Ubwo se yazindutse ajya hehe? Sha, naba nkubeshye. Mu bintu rero binzinduye Fabian. Ndakumva. Wabyanga wagira. Ndagira ngo nkumenyeshe ko nafashe icyemezo. Icyemezo kihese kandi? Ugomba kwemera tugatangurana, tugashaka igisubizo cy'ikibazo kidukomereye. Urabyemera ntubyemera? Munyemere mbere yuko dukomeza gahunda y'uyu munsi, njye nk'uwo mwatoranyije kuba umuhuza, babwire ko nishimiye uko mbona ibiganiro birimo kugenda rwose. Rwose natwe nk'abaje bahagarariye abaharanira amahoro turabyishimira, kandi by'umwihariko tugushimira uburyo nawe uyoboye ibi biganiro. Murakoze rwose. Ndashima by'umwihariko impande zombi za Mugereko uburyo zikomeje kugaragaza ubushake bwo gushaka umuti w'ibibazo biri Mugereko iwacu. Fabian, ndakumva. Uretse gatoya ndaza kuguha umwanya rwose utanga igitekerezo cyawe. Cyangwa ntacyo ngaho gitanga. Ndagira ngo mbabaze niba uyu munsi dusubira ku kibazo cya Batamuriza cyangwa niba dufata indi ngingo. Ikibazo cya Batamuriza ndumva twazakigarukaho ejo. Dufata n'umwanzuro nyuma yo kumva aho bireba by'umwihariko. Uyu munsi nifuzaga ko twaganira ku kibazo cyakunze kuvugwa, aricyo nakwita intandaro ya byose, aricyo cy'icukurwa rya Nyiramugengeri. Ndumva twakungurana ibitekerezo kuri iyo ngingo. Gafarasi, ndabona ukomeje kwaka ijambo. Murakoze nyakubahwa muhuza. Urumva uko twicaye aha twese ntawe utazi ko Nyiramugengeri ari umutungo kamere w'abatuye mu mucyaro. Ndumva rero nta n'icyo kuganiraho kindi uretse ibyo nibyo wivugira Shagafara. Uwo mucyamo uvuga uri Mugereko ntawe utabizi. Ibyo ariko sinabihakanye. None nashaka kuvuga ko Nyiramugengeri iri mu gice cyo mu mucyamo, itari mu gice cyo mu mpinga, nawe urabizi Mudara. Ndumva ariko mwatuza tugahuza ibiganiro. Ndumva ibyo muvuga mudatandukanye cyane rwose. Yarakoze cyane Fabian rwose, amvugiye ibyo nari ngiye kuvuga. Ikibazo dufite hasi ukumenya aho Nyiramugengeri iherereye. Turumvikana? Kuko twese turahazi. Ahubwo ikibazo kuki yaba intandaro y'amakimbirane? Ahubwo iyo wongera uti abo bitwa ko bayitunze bafite ubushobozi buhe bwo kuyibyaza umusaruro. None se bazazira ko ari abakene shamudara bambura urutwabo kubera icyo gusa. Ariko rero bwana rwose muhuza, njye numva bajya bafata ijambo baganisha ku gushaka igisubizo cy'ikibazo aho guterana amagambo. Nawe ariko ntuhejwe watanga igitekerezo cyawe. Nyine igitekerezo cyanjye nuko Nyiramugengeri yabyazwa umusaruro ntawe uhutajwe, kandi ikagirira abayitunze mu mirima y'abakamaro. Uranyumvira ko batangiye kubogama? Baturutse hehe? Si ukubogama ariko mudara, hano umuntu atanga igitekerezo cye rwose uko acyumva. Ariko hari umudamu wakomeje kwaka ijambo kuva kare. Ngira ngo rwose tumwumve. Nkuko bavuze bihagije. Reka tumuhe umwanya nawe rwose. Murakoze rwose, njye nitwa Fidusiye. Nagira ngo mbisegureho ko nshobora kuba ngiye kubasubiza inyuma gato rwose mu byihangane. Oya nta kibazo navuge rwose, nta kibazo. Nimba biri mu murongo w'ibyo twavugagaho ntacyo watanga igitekerezo cyawe rwose. Ye murakoze. Mfite ijambo rikomeye ku ngingo mwarenze numvise mutarasoza. Ariko kubera uburyo numva rwose nta byihangana nagira ngo mbibabwire. Wakwitwangura rwose tugakomeza. Reka icyo nkivuge mpagurutse. Ni ku kibazo cy'umuntu waburiye irengero witwa Batamuriza. Yego nk'umuntu wanze kurebera ubugizi bwa nawe aho uva bukagera. Nagira ngo babwire ko umuntu uzi neza Batamuriza afungiye ari aha ngaha. Nkaba ngiye no kumuvuga. Rwose. Ariko buriya hari ikintu nabasha kumva Fabian. Iki kise mudara? Mbona muri ibi biganiro abantu bagenda batwubahuka bikomeye, sinzi icyo bikanze rwose. Uzi ko bamaze kutugira akajogo. Uracyatekereza ku byubahiro wagira ngo hari ntubona ko hari inkota itunagana ku gakano. Ahubwo uvuze utyo uranyibutsa Fabian. Ejo nagize ubwoba cyane bitajyaga bimbaho. Erega nta kuntu utabugira. None se ntubona ko buhoro buhoro tugenda tugana mu mazi abira, nubwo tugihanyanyeza ngo turihagararaho. Ikibazo kandi bariya bita ko baharanira amahoro bafite amakuru. Shareka ntamenya ntibwira umugenzi twarabadebekeye none badushinganye ijosi. Mudara ndakumva. Aho ibintu bigeze byemera dukwiye kuva ku izima. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Mbona dukwiye kureba icyerekezo twaye ikibazo cya Batamuriza, kuko byanze bikunze nicyo gishobora kuzaduhagama kurusha ibindi. Siyo yayo suri yawe ntitwamudebekeye. Kandi mbona ikibazo cya Batamuriza ari cyagira ingaruka cyane. Tewe? Nyuma y'ibyo madamu wawe yagukoreye sinzi niba ujya ubibona. Sha ibyo namaze kubibona ndeka. Se kurasa umuntu aziri narashatse. Buriya rwose siniyumvisha ukuntu umuntu nishakiye yubahutse kunyandagaza mu ruhame bene karakageni. Ko nta muzindutsi wa cyane watashye ku mutima wundi se mudaraza? Ntawe nyine. None se tuvuye mu maganya, ikibazo cya Batamuriza buriya twagikatisha gute ku buryo kitatugonga? Twongere tumwimure tumujyane kure tuyobye amarari se, ko nanjye kwibaza icyakurikira haramutse hagize abamenya ahari ubu. Kwa mushaka basigaye barota uburobo huye se Fabian. Habaye hari abaducunze bakamutwambura bakadushyira ku karubanda ntitwakwicishwa amabuye. Ibyo nabyo ni ngombwa se ngo tube twe tuyobora igikorwa? Sha Fabian, muri ibi bihe umuntu wakwizera 100% ninde ku isi y'amezi amenyo? Uko byamera kose rero tugomba kubona igisubizo vuba hashoboka, kuko nta mwanya wo guta kandi twugarishwe. Nta mwanya wo guta. Ahubwo se buriya ariko urabizi Fabian, ndakumva. Burya ikibazo gikomeye gishakirwa umuti ukomeye. Wungutse igitekerezo se? Ahubwo ndanibaza impamvu ntabitekereje kera kose. Umva rero ko ibintu bigomba kugenda ikibazo kigakemuka burundu. Amahoro n'akageni gaterwa kakabagarirwa n'abashyize hamwe akera ku mbuto.